Ndashaka kurya neza ntuje, ntange nshaka kiza kuntera, ariko muri iyi minsi ibibazo byabaye byinshi. Ushaka umushamana yanjye, usanga umuntu kwicara iwabo byamunaniye, ngo saa sita zirageze agiye kureba ahantu hari inkono yawe umupfa kuba bareje amazuru gusa, ntiwamenya aho banyuze. Ni ibibazo. Ariko buriya ndaza gufatira umwanzuro abantu nkabasha kureka bateye nkawe bose, akumiro kaba ubu ngubu mu kanya bajya kubona zararitse amagati. Ariko nari muvuze nabi, ariko nabi, reka ndebe kumuvuga adahita anaturuka hariya ugasanga ajyaho ibiryo bigiye gushya. Nta kibazo, nta kibazo, reka mbigire vuba, mbigena nabimare, kandi ntabwo aba azi yuko ari ibya nijoro na kumanywa, n'ejo mu gitondo nkongera ngakoraho. Umwana yanjye. Kamanze mbitekesha, ubundi umuginga azi kurya nkaho yamfashe ku cyangwa kubutika. Rero umuginga muri izi ngendo zakumvika, ntabwo ziba zizi ko nabyara. Reka, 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 bazakubwire, ntabwo wamfasha. Ariko intoryi ziba zifite amahane mu mavuta. Reka mubwize ukuri rero, ushaka kuzigabanya ibyo ngibyo, kuko ntaho wabigeza kabisa. Reka amavuta agumye antwika, ubundi urangigiriza imbunda y'ingasangwa nayisize nagukubita umwuko ubona yanjye. Turashize noneho. Urakundira umutima nama wawukundinde, ntugere hano ibiryo bihiye, kuko twarwana paka bukeye. Izina ry'Imana kandi ntabwo nabikora, reka, ntabwo nabikoze, reka, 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 bake ngenge guhaha, mfata amafaranga, umuceri warahenze, uragiye ushoye amafaranga yawe, urahasi imbesiri izanye inda n'umutwe ngo watetse marasha. Niyo yaba umugore wanjye ntabwo yarya, cyokoza nashyira ku gutwi nkamwumvisha uburyo byari biryoshye, ariko nk'uko bwange narya, reka, reka, uyu munsi narya neza ku kabasumati kameze neza karimo amavuta n'igitunguru, noneho nkaranga udutoryi, iminsi narya nk'abasirimu bose. Uwo uriya madiride, ibijumba, kuko hari umuginga wananiwe n'inda, apfa kuba yumvisha aho ibiryo bihumuye gusa, ntumenya aho aturutse, wagira ngo amazuru ye baba bayamutumye. Ariko uyu munsi ndayaca ndakabura, ntuzi ndayatemaho, n'undi munsi ntabwo azongera kujya yumviriza aho bigiye gusa, cyangwa ashatse ni njye we, ni njye we, uyu munsi ndiho neza, ni njye we, ndabibyiniye, njye we, ntabwo uburyo yabigereka, reka, niyo yaba ashaka agasingiye noneho gusa ubu haza umukobwa ndagasuna mbwatsi, nsigaye nzi igifaransa neza, kibi ndagasingiye. Noneho wese azaturuka hariya muri kiriya gipangu ngo aje kwinjira, aje kureba ibiryo natetse, ni njye we, ni njye we. Kwa nino nino nino, aho uragubu nyumva wangegera wanyihorera utanyihorera n'ubundi naje. Turashize noneho. Sinzi se. Ino reka wibisha nabibonye. Reka si ikintu kiba kiri. Reka wikiwuhisha ino abizina nini bugira agakoma ese bimeze bite aho kutavuga? Humura nyine, nari kuvuga ngo umva, ndi kuvuga ngo ahoze ndi kwitsamura buri kanya, buri kanya nitsamura, nitsamura, nitsamura. You think say they wise? Sinzi nyine, byari biri kunkurura ngo jya kwa Nino, kandi bashobora kuba batetse aho bavuze batetse aga Tanzania. Turashize noneho. Ngarazi wibisi n'agatanzania se wagashye, ahubwo nta n'isoni uba ufite kutuye tuvuze ukuri nk'ako k'ubundi ndayamungu wagiwe ngo ukaguma n'iwawe. Cyangwa watetse ka basmati. Reka reka, nanjye. Wowe uri umukene, ntabwo Basmati. Wateka. Nanjye nyumva bari kuyamamaza, sinini bimeze ute, sidayumva ngo ngiryeho. None se ubwo nayirya nshingiye ku ki? None se byahiye? Ibiki bishatse kandi akubiza bakazakumenya. Oya, nabyumvishe byahumuye, noneho mugoroba nyine inzara ibaye nyinshi, ndavuga ngo reka ngiye kwa Nino kuko nahoze nitsamura nyine, none ndaje, sinzi ibintu uhishe, basi wazanye ngakoramo rimwe. Reka da, wasanga ibyo byahumuraga nibyo abaturanyi, njye ntabwo natetse. Igo. Eh? Ni hese batetse? Nanjye ni karanga, ntabwo navuga ngo ngiye kuvumba ahantu hazi ngo batetse. Njye reka reka reka, nzajya ducana nabonye Imana yampaye umunsi, ntabwo niba urya nyine nanjye. Ubu wabwiriwe nawe. Sa nuko dore biza bimeze nabi. Sa irenda gutema amara kabisa. Ubu nta nubwo ugeze uki. Reka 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 reka, kurya se bisigaye ari ikibazo wa Munyarwanda, kurya. Egokoma. Kurya ubu ngubu n'abasigaye barya ni babandi barya rimwe gusa nijoro bakaryama, kandi nanjye no kurya mu masaha biba byanze, mba nabuze ati ndaza kurira rimwe nimugoroba. None se ntabwo muri bwanze kugera kuvumba ku kabari ko batetse n'aka benzi? Reka reka. Aho ngaho ukabari ari akantu ko kujya kuvumba none? Kariyo. Ahubwo aho ngaho uzanye ingingo nzima, nubwo uzanye amagambo yo kuvuga ngo ibyo kurya ntabwo natetse, ariko ku kabari twajyane. Ariko numvise kahumuye. Agaceri. Nyine ako kahumuye ni akabenzi, sibyo? Oya, hari umuceri numvise wahumuye kandi. Umuntu se iwanjye? Yewe nazengerejwe n'uguri. Wapi, ntabwo njye natetse, ahubwo wasanga ari muri abo baturanyi nakubwiraga nibo batetse ibyo biryo. Korera Imana ume basi. Reka, Imana si ubwo bayikorera. Basi niyo nakora muri mwe ryonyine ryonyine. Ukora ese? Nyine muri uwo muceri wahumuye. None se urakora umuceri, nanjye ubwanjye ndafite ubaye rwo gukora munani, nawe ibintu byarakazwe, nawe uri kumwe ngo ukora mu wuhe muceri? Ese ejo bundi mu kabari ntabwo numvise uvuga ngo iwanyu bagiye kukohereza agafu? Nyine urabona kiriya gihe nivuyemo mubwira ibintu bitabaho, ariko se ako nta nubwo ari njye wabivuze, kiriya gihe twari twafashe utuntu se, reka ntabwo ari ahubwo buriya sinzi ibintu nanjye wikubwira bari bunyoherereze, ni Banyarwanda mvugisha mvuga umuceri wapi. None kamubwira. Eh. Kuwa mbere sibyo? Eh. Ndi mu kabari natashye nasigiye nataye. Kuwa kabiri nuko, kuwa gatatu naho sinzi ahantu nagiye kuvumba, nyine bari baduhamagaye. Ntabwo wayibuka. Naho njyayo. Ubu inshuro ni iya gatatu. Numva inzara inyishe pe, iranyishe iwawe inyuma. Nyine birumvikana, ntabwo wamenya ahantu uba wagiye n'ibyo wanyweye ujya kuvuba abantu bose, ubu niyo mpamvu ubwangu ukunda kuvuba. Ariko rero. Njya ngo mama we yanakuzaniye umuceri umwe muremure. Reka reka, mama ararengana rwose, ari umwere, ntabwo umuceri utawuzana. Mama ngira uruganda rukora umuceri, wabaye ubu rero ubu nawe. Kangukize kano ka Agakize. Kano gaceri kari kahiye. Agaceri se kandi mwese niyo basigaye bambonamo ngo banteyemo umuceri kandi. Kahiye pe, kararyoshye uno muceri watetse. None njyewe nsanze umuceri mu bwanwa, reka reka, ubwo no Kari karyoshye pe. Uranyibukije. Uzi se, uzi ukuntu bimeze? Umuceri niba utanu nawuvanye, urabona nagiye kuba umuturanyi hano hirya, aha hirya. Noneho nsanga bari kurya umuceri, nterura ka kana kabo nyine bari kari bagahaye umuceri wako. Noneho ndavuga ati kangateruye mbe nkawozahoza nanjye mbona ukuntu ndya. None nagateruye karabifata kabinsiga mu bwanwa, niyo mpamvu nabicyuye. Irakoma ivuze ngo ntabwo watetse. Reka reka reka. Ntabwo uri murye. Oya, nta muceri natetse kabisa. Kuko n'imfubyi wambabariye ukaba. Reka, kuba uri imfubyi umwana wa mama, ntabwo nanjye ndi imfubyi. Ega nshobora no gupfira aha. Niyo wapfa twahamagara bene wacu bakagushyingura. Ntabwo ufite ibyangombwa se? Uranyimye. Mwinyikize kandi. Ibiryo. Nta biryo mfite, ariko wagiye wumvikana. Reka ndabirya byahumuye, uzi noneho hari inzoka yo mu bumoso iyo bitangiye kuvuga nayo. None iyo nzoka Yabimenye. Iyo nzoka se ivuga ikubwira ngo nshaka umuceri, ariko wajya ureka gukabya ngo Nta kibazo, ubwo nyine ubwo nyimye. Ubwo nyimye. None se safi, umva, ariko si wowe nawe ukuntu wabaye? Nyine. Si mbese ubwo wabaye ikipasi? Reka duzangire gakeya. Nyine. Umva se, nyiragwe jya uba umuntu. Ariko nyine reka nkubwire nino, urareba, urumva ejo bundi ngo King James yahagaritse umuziki. Reka. Rero amaze guhagarika umuziki kubera ko Ntabwo nigeze mbyumva, ariko ubu ni kubera ko urumva. Ako ntabwo nakumva nari Oya, reka nkubwire. None uretse nkasoma tukaganira, ariko nk'abagabo, mbese ubu turavugana, njye nicaye meze gutya. Reka nyine tubanze tuganire noneho, kubera ko Ariko tuganire. icyabiteye ngo Bruce Melody ngo ni uko nyine ngasigaye yuzuza M mu cyumweru. None Bruce Melody, ariko namwe Bruce Melody hari mvuze King James. Ni King James. Noneho arangije ariko murajya hehe? Nawe nuko nari ngiye gufata n'amazi. Ntacyo, nta kibazo. None se umuceri urahari? Umuceri? Sha, birashoboka ko twawubona mu isafuriya nyine, ariko ntabwo n'uw'ejo nari nariye. N'uw'ejo? Hari igihe waba urimo nasigaye nkaba ntariye. Ye, turaza kureba mu isafuriya. Nyine ureka. None waretse nkakuraho gake? Ariko wazanye umuceri. Nyine none uretse nkaryaho gake nyine ko nta Turarya kibazo. se? Turarya nani? Turarya. Waraye ariko? Waraye? Nta kibazo, nushaka kuba hari uw'ejo bundi tukarya. Ntabwo nawe kambanze tubu byibuze menye ngo ndajya. Ariko ko kengesera. Karengetse iba muri bana. Ushobora kuba kanengetse byo. Wakumvishe? Ndakita umwana w'umunyarwanda. Ngaho banza warure. Kabisa, ubu ni akariko kantu kaburaga. Banza warure. Ndahita ndayo ku izina Nagiye ry'Imana. kwa Musema kweli, urumva? Iya, turi umuntu w'umugabo kabisa. Utangiye se? Shaka akantu kabisa kubw'izo mpamvu. Aka rero bakita mucurabuhoro. Ibicura buhoro. Kaze nanjye ndagucura ayandi. Ngaho yarura nyine. Ndaje gukurikirana, ariko nanone iki ni ikibazo. Ziri kutaza bino ibintu byinshi hano, nawe urabizi muratiza utuntu dukeya cyane. Nukuri kw'Imana ni ukwihumuriza byonyine. Ni Inzoka ukwihumuriza. kugira ngo igende. Ni ukwihumuriza, kaze mbaze nguhumurize kuri utu ngutu. Shyiramo amazuru wumve. Oya nyine. Banza wihumurize, banza wihumurize. Ndaryoshye sawa, umva nyine. Tega wihumurize ariko. Reka nkubwire, muva gakiriya. Niki ntabwo uri kureba? Reka nkuhumurize basi wumve. Wambabariye. Reka nywere nubwo hakurikije ibindi mitima y'abanyarwanda. Nyine ni ukuvuga ngo ndamukunda. Ni ukuvuga ngo. Uraja wakaruye. Ibintu turabisubiramo rero se kurya nkaho wagira ngo wahasura. Nyina ngo hano. Rero nutahavura kuri iki? Arura turye. Urabona uburyo urimo urarya nkaho urimo uratema, wajyana inkingi urimo uratema urubingo. Umva nyine nkubwire. Iyo nda yawe ntawe wayishobora, ego kumana yanjye. Ukuri kw'Imana, arura. Akira n'imaramo, dore uko iyo nda yawe ubundi wazaye. Reka mubwire rero, ndabona we nta Nuko watetse neza. Eh, niyo mpamvu uri gutema gutya nawe. Ntabwo ari ugutema, ariko ubu None ubu wagira icyo ukazagera ku kintu, ndabona inda yawe ntawe wayishobora. Reka maze n'isome nicururire n'ubundi. Nasoma. Ariko rero inda Ntabwo yawe nyine yigabanya. ugiye kwarura kugira ngo ubigeneye neza, sibyo? Eh. None uyu munsi ndakujyana ahantu bita kwa Ntizime neza rero. Kwa sulutani. Ndahita njya kwarura n'undi. Batetse kabenzi. Yego. Eh, kandi hari ahantu bari bwame mu kibina. Eh, noneho reka nzane akandi gaceri, nubwo uri bumwe izo nkuru neza urimo uragena cyane. Ngaho ugira Eh, kamyewe. Turajya mu nzu yatarira hano. Eh, turarira rero, ushaka ko tujya hehe hose aho tujya Hose hose. Njyewe ndajya. Tujya mu nzu. Ntacyo bitwaye. Nta kibazo, reka nzane akandi gaceri ku izina ry'Imana. Ntacyo nakunywa no kururabyo, turi inshuti yanjye. Ah. Munyawaya yaranyimye iyo naba mfite mu cyurabuhoro. Ah. Munyagwa azi guteka. Yarwaye ngo muri cya gihe cy'Abayisilamu bapigaga gapira. None se ko watinze? Iyo humura, naje ni gatoya, nari ndi gushyiraho utundi tuntu dukeya n'imboga. Ubwo nsinda rero irabishira. Oya, rwose utabinkura kabisa. Humura, ndaje, humura. Iyi ni gato kabura, ni gato. Ariko iyo nzoga yawe tuyisangireho kabisa. Ariko ukuri gutinda. Akora ibyo byenda gake, ibiro nabiza. Ukuri kwima ako. Banza mube condition z'ibyo ngiye kuza, banza agenda gace, ari kugenda. Byahumuye muvanye, byahumuye, njyewe nananiwe no kwihangana. Cyangwa nawe ninde ugira, banza utuze nkubwire amategeko y'ibiryo byanjye mbere yo kubirya. Ewewe. Icya mbere kiragira giti: ngiye kuguha ibiryo byanjye, ariko twasezeranye ko tugiye kujya ukajya kungurira akantu twavuganye, sibyo? Ndakagura nushaka kunywa no kurya. Kamanze. Ariko basinye. Urakora kandi nkaka. Wamfashije ko ndi imfubyi. Cyangwa z'abagabo ni nkamwe, nkumwe ibyo birahara, ufite ikihe kibazo? Ibiryo ngibyo hano. Wazanye duka. Ikaze, nkuzanire ibiryo. Ako waretse kuza. Unywa inzoga yawe, nta kunyaka inzoga yawe nurananywa. Oya. Rero tuza nsombe, reka ku biryo ubu ndagufite. Ndabizi ukunda ibiryo kandi nanjye natetse. Reka umunsi utanantegurije natetse ibiryo byanjye, aho uzi ko buriya ibiryo mbona. Ariko ibiryo byawe nawe ubivugiraho amagambo. Eh, none nabivugira, ntabwo biba byamvunye. Ntabwo basiza. Ubundi ucishije make gutyo tukagendana wari, ariko ushatse kuzana induru cyane ntabwo waba ukibigiye kabisa. Noneho urya cyane, urya cyane, bihita bikurangiriraho. Ni ukuvuga ngo buriya kurya ariko bawita basmati. Noneho ntabwo nawe nakurangiza, noneho nginje muzabarezi noneho kuririmba kubera ahantu za Bruce Melody, noneho yari kuzuza M imwe mu cyumweru, kandi ikingirize munsi noneho yazi no kogoza yuzuzaga noneho 300 mu myaka 2. None se? Ahita avuga. None King James yaryaga gutyo se kugira aririmbe neza? Yaryaga gutyo kugira aririmbe neza? Noneho King James. Ajya muri Guma Guma ni superstar. Oya, Nawe urimo oya. urabimena. Oya, inda ntabwo nayishobora. Urimo uratima gutya, urumva wowe twahuriza, urimo urarya gutya, umva rero nkubwire. Ku Iyi ntacyo, reka mbitsemo akantu. Karyoshye. Ameze neza, ntaribi. Yego, karyoshye. Ese ko mbona ibiryo ndi kureba hirya ngasanga ipuri irashize, wowe urimo urarya? Reka nkubwire. Ubu nariye. Ntabwo uri kurya, uri buteme kuko wariye ibiryo byawe biriho, ntabwo ibintu ari ukurya. Ariko Ewe wayoye ko mushaka kumura ibiryo ku kiko, bimeze bite? Ariko nino waretse nkakugurira agapeti n'akabenzi, noneho umva ukamuha amasahani 3 y'umuceri. Amasahani 3 y'umuceri nkayaguha, ukampa agapeti n'akabenzi? Y'akabenzi. Oya, amasahani 3 se nanjye ubwanjye ntabwo mba nayatetse, nyaguhe nyakwiriye ayo. Noneho ngo Platinum ngo yaje ngo umugore we ngo yamuzaniye inda, ngahanga umwana ngo nagaruke. Platinum? Platinum ngo Si yahanze wa mugabo, Platini cyangwa Platinum? Platini. Cya kigabo. Waje wo muri Dream Boys. Ya kera ndayizi, ariko ubu ngubu ngira ngo asigaye aba muri ntuzi. Aba muri Ntabwo mbizi neza, amakuru ntabwo ndayumva. Ariko ngo nawe Kigali yagafashe kandi niwe Kibungo. Iyi yari umumotari, ndamuzi. Wari umumotari. Ariko rero ndabona utangiye kuzana imico itari myiza. Nyine yari umumotari. Ndabyumva, yari umumotari. Turashize Ariko noneho. Nawe wagira ngo ni umuntu urimo uragisirira wa moto, uzi ukuntu urimo urarya, urabona we watungwa n'iki? Reka reka. Mwabijyanye se? Wowe urimo nushaka kunywa inzoga yawe akiri urimo urarya nk'inzu, wowe ukumva yuko ibiryo wabibona he? Mba mbwira, icara aho ngaho wanire wanjye, icara hariya. Uzi ko igihe wahereye ujyana n'umuntu hari n'akavuze. Urafata ibiryo ukabivugira amagambo menshi. Wabaye. Wowe reka nkubwize ukuri, nuguma no kurya gutya umenye ko nta hantu uzashyirwa. Ubu se washaka umugore, noneho umugore akaba ahari? Ntabwo ufite umugore? Yego, reka cyo gusa ntabwo twabanye nabi. Akira, akira, nabwo urimo urabigana, ntabwo ubishaka. Ako rero ibintu uri kunkorera, uzi ko wagira ngo ni nka Yesu wabambwe ku musaraba. Koramo rimwe, koramo rimwe, rimwe gusa. Ako nino. Turashize noneho ako ibintu byose ubuyobe. Reka nino, nubwo Imana ndi imfubyi. Kamubwire rero. Ntabwo mfite undera. Ntabwo imfubyi zibaho gutyo, zitema gutyo, ntabwo warya gutyo uri ego. Kamubwire. Mugiga, njyewe nasetse ndapfa, nsekera mu mutima no mu nda biranga. Urabona umuginga ibintu.